abantu benshi bari bajije ngo ese iri andirimbo yitwa kashe yese koko yaragenewe uriya mukobwa ruzindana yego koko nibyirandirimbo uriya muhungu yayihimbira mukobwa ugendeye kuki ngendeye kukuba irandirimbo mujye yisoraga ruzindana yaragize anniversaire uwo munsi yasohotse nibwo koko irandirimbo yasohotse tariki 24 nashaka kukubaza niba warabashije guteranya amafaranga element yakohereje muri cyagihe agera nko muranga kuko yamaga amafaranga nyine yama ibi buri 14 buri kwezi bira karumba bira ni nk'amafaranga agera nko mu 130 nabingahe gushye ayo amafaranga se yabagara ari yo kugura amayinite yabagara ayiki yabagara aya mayinite yabagine yamaga amafaranga nyine kuri mobile money ngo na mayinite ariko tugiye kuri koze urumva wa mufodisha we ni menshi cyane agira ngo muranga yakoze we aha ni menshi byahatari kuko nigize no kugura smartphone barayintwara agira ngo 1,200 kuko maragira ni nk'ijana na 70 gutyo mu bijyanye n'amasezerano cyangwa se mu bijyanye n'imikorere ya contrat ye yarafite contrat y'umwaka ivuga yuko agomba kuzakura indirimbo 60 mu gihe cy'umwaka gusa ikibabaje nuko uyu musore yaje gukora indirimbo 11 uwitwa Kizi yabashije gukora indirimbo 30 mu gihe contrat yavugaga ko agomba gukora indirimbo 60 ibi byose rero byarabaye abanyarwanda nibabimenya ahubwo inkuru bazanye kugira ngo abanyarwanda bitwe ko zihumye amaso bino bintu byagomba kugira ngo bimenyekane nuko hasaza inkuru yo kuba ngo element akundana n'uwitwa ngo Kero zindana bose bamaze gusoma post kandi makuru mfite kandi yizewe avuga yuko mu bakobwa bari kujya muri ndirimbo yari ruzindana ariko babonye yuko bashobora kuba bayishyiramo ruzindana bigateza ikibazo muri show busy bibanwa mu koruzindana ashaka undi mushuti we akari we waktinze muri ya ndirimbo akaza agafata ya role yaragiye gukira yego ahoro niwe wano ari mutuntu tutubazi tw'urukundo twa hagati ya element nandi na ruzindana uyu munsi bikiri ikibazo icyo kuba element uwakwibaza ngo akundana n'ura mukobwa kwera ko niba abantu bariganye imbere ya kamera ya Maisha Entertainment murahabona umunyamakuru umusesenguzi Muhire Johnson the promoter Muhire waramutse neza shaja dowe meze fresh meze neza ubwo umeze ute waramutse ute kirero urabona cyifashe gute sha kirere muri iminsi urabona ko hari ikintu cyitwa izuba nakavura gateganyijwe mu bice na bice na bimwe bimwe by'igihugu gateganyijwe mu bice bitandukanye by'igihugu Kigali ntago karahage sha Kigali ni gakiya cyane niyo mpamvu rero nambaye agasengero umvaga ubushyuhe rwose bumere nabi cyane urifubika mu kanya noneho uyu munsi ndabona mu musana wayeguye aya yo ni nkunda amahoro nkunda amahoro kabisa se musana byarangiye Musana rero kwako muri iminsi sigaye mbona abantu bose barazanye ubwenge bwinshi kari ngabona nabi bibafite byo kubavugaho sigaye nzana nkunda amahoro kugira ngo nyine mbasesengure neza ubu ni nkunda amahoro mbashyire mu kintu kiri ku cyandiko chapitre nshyashya uyu munsi rihonde iriho iyi chapitre rero uyu munsi nazanye cyangwa se chapitre uyu munsi tugiye kuvugaho tugiye kuvuga ku nkuru z'icwe ndi kano kanya cyangwa se ku nkuru ziri guhwihwiswa hirya no hino turebera hamwe impamvu irimo kuvugwa turebera hamwe impamvu
bamwe bari kwifata nkaho ari inkuru ba bashaka kuba zahimbwe cyangwa se ari inkuru ushaka kuba zitarizo ushaka kuba ari ibihuha turaza guhera kuwitwa element uyu munsi byagaragaye yuko cyangwa se byamaze kumenyekana yuko agiye kwimukira cyangwa se agiye kujya aririmba indirimbo za gospel ndetse ngo agiye kwitangira gukorera umuziki mu gihugu cy'u Burundi nubwo aya makuru akiri icyo nakwita ngo ni ibivugo biracyavugwa ino story turaza kuyihuza nikitwa 155 AM nayo studio yakorera gambo uyu munsi amasezerano akaba nayo amasezerano yarangiye bivuga yuko uyu munsi aragiye gutangira kwikorera muri studio ye yubatse ndetse ngo yanarangiye tuza no kuboneraho tuvuge bimwe uko byageze mu masezerano yasinye muri no lebo cyangwa se no studio yihe yo ngiyo yese oya ino studio 155 AM hari byinshi byagiye bivugaho cyangwa se iby'abantu batagiye bamenya abi ndaza kugenda bihuza n'inkuru y'uwitwa ngo ni Kelly Ruzindana bivugwa yuko bakundana mu ibanga nubwo iby'urukundo rwabo byagiye bitavugwaho cyane mu itangazamakuru duhere kuri Element Element ni umunyamuzi cyangwa se ni umuproducer mwiza wamenyekanye ubwo yakoraga mu kitwaga Country Records cyangwa se iriya nzu yo kwa Nopja ndetse aza kumenyekana mu bihe mu bihangano bitandukanye byose byibanda ku muziki yakoranye indirimbo n'abahanzi batandukanye barimo uwitwa Bruce Melody aza gukorana n'abahanzi batandukanye barimo The Ben ari nabo bamuhaye ikitwa ngo ni platform cyangwa se bamuhaye izina rikomeye muri industry nyarwanda nyuma uyu muhungu kutabona yuko ahantu ari gukorera cyangwa se ahantu agiye kumara enda igihe kirenga imyaka nibura 3-5 aravuga ati reka ngiye gutya reka naruke mva muri no studio njye ahandi icyo gihe yaje kugenda bucece cyangwa se yaje kugenda na muntu bimenye cyane cyane ko uwitwa Nopuja yari hanze y'u Rwanda inkuru yaje gusanga Nopuja hanze ivuga yuko uwitwa Kocigari cyangwa se uwitwa Kalomba yamaze kumutwara mu kitwa 155 AM uyu munsi ibarizwamo umuhanzi witwa Bruce Melody ndetse namaze no gusinyisha uwitwa Kennison nawe uri muri no studio aho urumva natangiye neza ahangaha urimo neza kabisa icyo gihe uwitwa Element byaje kuba ikibazo ndetse biza kuba inkuru isa nk'ayitangaje mu matwi yitwa Nopuja aho Nopuja icyo gihe yazanye ikitwa ngo namakuru yuko agiye guhagarira ikitwa MTV CMTV MTV muri East Africa ndetse ngo abanyarwanda icyo gihe bari bagiye kubona uruvugiro rwiza ndetse no kugira ngo ibihangano byabo byajyaga bikirwa ku mateleviziyo asanzwe ari roko ahubwo bigiye gutangira kujya bikirwa kuri televiziyo zizwi cyane nka za MTV Base cyangwa se MTV Africa ibintu nk'ibyo icyo gihe rero iyo nkuru yo kugira ngo yaje isisibikanwa cyangwa se yasibanganyijwe no kuba Element yageze muri studio ndetse ibintu byanababaje uwitwa Nopuja aravuga ati uyu musore kuba yagiye ku giti cye ntacyo bintwaye atari ko agomba kunsigira izina byaje kuba ikibazo ndetse Nopuja aza kuvuga yuko izina Element ari wari muhaye ndetse n'abandi bantu batebye ku mbuga nkoranyambaga zirimo X cyangwa se Twitter baje kuvuga yuko nubundi aramutse niyo yatwara izina akitwa irindi bitazakuzaho ubushobozi cyangwa se ubumenyi bwe Nopuja baza kumusaba yuko yaca bugufi akareka umuhungu kubera ko niba umuntu yaramureze ariko akagira ubwo umwana akura akava mu rugo ibyo ntacyo bitwaye ndetse atamuciye amaboko mu mujinya mwinshi cyangwa se mu burakari uwitwa Nopuja icyo yakoze nuko yaza ashimuta uwitwa Koze ndetse n'uwitwa Kiz baza biyongera ku witwa Rio Beauty bakaba ari abapolisi bari muri studio bose ari batatu muri country icyo gihe byaje kuba ikibazo gikomeye hazamo n'ikintu kitwa ngo ni innovation aho bano bahungu bakoze ubudasinzira bakoze udasinzira bakura ibihangano byinshi mu gihe gitoya ndetse ubona ko batangiye kusa ikivi cyangwa se batangiye ku icyuho cy'uwitwa Element batangiye kugikavaringa neza ndetse byaje kugaragara ndetse byaje kubona abanyarwanda baje kuyibona nyuma yaho uwitwa Element yaje kwimukira muri studio ndetse akoreramo indirimbo zitandukanye zirimo nka Food de Toi
ari no ndirimbo yabaye kimenya bose ndetse abantu baza guhamya badashirikanya yuko umuhanzi cyangwa se umu producer ari umuhanga nyuma gukora bino bihangano uyu producer yatangiye gutumirwa mu bitaramo bitandukanye ngo muri Uganda na za Burundi ibyo ko kubyarabaye ndetse abandi bantu bitwa ngo ninarebo cyangwa se bagendera hafi umuziki nyarwanda baje kubona yuko ibi bintu umusore atangiye kwishora mu cyangwa se byo kuba atangiye kujya avanga umuziki mu buryo bwo kukura no kujya kuririmba mu bitaramo bizatuma dindira ndetse bizatuma adakora icyo abantu benshi bamumenyeyeho mu bijyanye n'amasezerano cyangwa se mu bijyanye n'imikorere ya kontra ye yarafite kontra y'umwaka ivuga yuko agomba kuzakura indirimbo 60 mu gihe cy'umwaka gusa ikibabaje nuko uyu musore yaje gukoramo indirimbo 11 bigaragara yuko kontra atayubahirije cyangwa se kontra atigeze yubahiriza ibyo ari bikubiyemo biri mu masezerano ntabwo yabyubahirije uwitwa Kizi yabashije gukora indirimbo 30 mu gihe kontra yavugaga ko agomba gukora indirimbo 60 Kizi element Kizi azikora hehe icyo gera kiri kuri nuza yarakiri muri 155 AM sorry okay nawe yagombaga gukora 30 yagombaga gukora indirimbo 60 ayo yakozemo 30 ubwo amasezerano amaze kurangira cyangwa se mu nyuma kunonosora amasezerano kwa amasezerano afite igihe cy'umwaka baje kubona yuko uyu musore kuba bakorana bashobora gukora nk'umunyabiraka mu buryo bumwe uwitwa Kizi we agakomeza agakora kubera ko yari amaze kugaragaza yuko niyo mu mwaka umwe adashaka kuba ageze kuri iyo tranche cyangwa se izo audio 60 nibura ari kuri 50 kwijana ahubwo ari umuntu utanga ikizere yuko umwaka utashobora kuba yakora n'ibindi aka kanya aba bose kontra zabo zararangiye ndetse amakuru avuga yuko bose bafite ushaka kuba bafite studio ku ruhande arelementi akaba yifite ku ruhande ari na Kizi akaba yifite ku ruhande aka kanya n'andi masezerano avuguruye turabona cyangwa se baratangaza yuko bagikomeje urugendo rwabo rwo gukoreramo hano ariko amakuru avuga yuko elementi watagihari we ntago agihari niyo yabaje gukora zabaje gukora nk'umunyabiraka utaha cyangwa se kuba yaje gukora muri studio ngo ntago nta kontra yindi hari muri yego ibi byose rero byarabaye abanyarwanda nibabimenya ahubwo inkuru bazanye kugira ngo abanyarwanda bitwa ko zihumye amaso bino bintu byagomba kugira ngo bimenyekane nuko hasaza inkuru yo kuba ngo element akundana n'uwitwa ngo Kyeruzinde na bose bamaze gusoma post ibi byose tuvuze nago tubyinjiyemo neza tubivuze mu buryo buri samari ariko izi nkuru zose za bino bintu byabaye kuko nago tugiye mu byabereye muri za Karongi uburyo Bruce Melody habayeho kutumvikana n'uza bakajya kwiyungana aho bikanga nago tugarutse ku buryo Kizi yajyanwa muri Kenya mu gihe element ari inaha ari ufite kontra za ari ufite kontra ya hariya kandi Kizi yari umwasista we niwe mu producer wa kabiri kuri we nago tugarutse ku buryo element hari bihangano bimwe n'imwe yagiye akora byo bitanarangiye projet zitarangiye nyoma mvi byose none byaje kugira ngo bishise bikanwe abona ko biramutse bivuzwe bishobora kuzamuteza abafana cyangwa se abanyarwanda bikaba byamwicira izina ahita azana story za Kelly na Ruzindana bibatanya gusoma amaposti kuko byagaragaye yuko yamaze gusoma posti zose akanya na posti nimwe ziriho ariko nyuma makuru mfite nuko azitasirwa ahubwo zagizwe archive zirahishe bako ntabwo wasaba amafoto arenga ijana waraposti zo mu gihe gitandukanye kandi uzayakenera ntabwo wabisiba ziraposti zo ntabwo yasibye ahubwo zirahayidinze anytime ushobora kuba yabisubizaho cyangwa se ashobora kuba atabisoba bitewe n'ubushake bwe aka kanya rero ikintu cyatumye nshaka kugira ngo ino saga y'uwitwa Kelly Ruzinda nabo baye Miss Heritage 2022 mbihuza na story ya element nuko aba bose cyangwa se aba bombi bakundanye cyangwa se bafite umubano usa nk'aho abantu benshi batawuzi kubera ko aba bombi biganye mu kigo kimwe cya St Andre bariganye uyu mukobwa yigaga iki yikaganuza faculty cyangwa se yigaga MPG muri rya shuri ndetse uyu mukobwa yaje kuba umukobwa wa mbere mu gihugu watsinze yujuje ikizamini cya leta ni umuhanga bigezaho yibaze kuba yiga MPG
ukuzuza ikizamini cya leta kandi bajya bavuga yuko nta munyeshuri wundi wuzuza tica wundi kuzuza ntago babyemeye rero we amakuru ahari nuko yabashije kuzuza ikizamini cya leta ubwo yigaga ndetse ibi byamwesheje no kuba yaregukanye rira kamera 2022 rirashonkaho bagenderaga ku muco ukubwenge n'ubwiza ndetse n'ubwiza ura mukobwa urebye ubwiza arabufite pe ndasaba kugira ngo uze kuza kunyuzamo abafite yo bamurebe neza uriya mukobwa ubwenge arabufite kubera ko niba yarujukiza mu cyari ntabwo wabishidikanya ni ikintu ubwo utagomba gushidikanya ntabwo ni ntashidika ikindi ubwo ni umuco se uyu muco umuco we nuko muri projet yari afite yagombaga guteza imbere n'ingo n'uwo ngo nukunga nukunga abantu bashaka kubagiye batandukanywa ngo nibibazo ngo byikingo byingo niyo projet yari afite kandi nyeka ko shora kuba wenda yarabikoze nubwo wenda hatigeze aba indi feedback cyangwa se hatagize aba yindi comprehension no kugira ngo turebe ko ibyo niba yarabikoze ariko yari afite umushinga mwiza cyangwa kugira ngo nze guhuza urukundo rwabo nibyo bajyaga bacamo mu makuru mfite cyangwa se nabwiwe n'umwe mu bantu ushobora kubagendera hafi yabo nuko yambwiye ko aba bombi mu gihe bigaragara muri Saint-Andre ari abantu bari baziranye ariko iby'urukundo rwabo bakabishyira ahantu kure kabisa mu gaseke muri icyo gihe biganaga ego bose bize muri Saint-Andre icyo gihe se nibwo batangiye gukundana icyo gihe nibwo bari bafite akantu nyine k'urukundo karimo ariko buri wese abyigumanira yabyigumanira niba narigaragaza wenda mu Kigali ko inshuti zabo zababaga hafi bo bakabibona ariko bavuga ati ariko mwagiye mwirwa mukatubwira ko mukundana tukabimenya ariko ubwabo bakaruca bakarumira uru rukundo rwabo rwazamutse ubwo uyu musore yaramaze kuba umuselebriti ubwo uyu musore yaramaze kuba amaze kuba ikirangira no mu Rwanda ubwo uyu musore yaramaze kwandika izina mbetse yamaze kuba umuproducer mwiza amaze gutwara ibikombe bitandukanye uyu mukobwa nawe yongeye kuba yavuga muri uru rukundo ubwo yatwaraga ririya kamba cyangwa se muri gihe cyo kwiyamamaza muri Miss Rwanda kubera ko mu gihe cyo kwiyamamaza element bwe ya post ndavuga yuko ari washigikiye mu gihe cyo kwiyamamaza ko yego cyaje abakobwa arimo kwiyamamaza ngo bazatorwe iyo post abantu benshi barayizi nashaka kugira ngo nze kwigarukaho cyane ikindi nuko element mu kiganiro yigeze gukora kuri YouTube nashaka kugira ngo mentioning izina ryayo yavuze ko koko akundura mukobwa ndetse asaba n'abanyarwanda bose kugira ngo bazagire ute bazamutore muri ariya marushanwa y'ubwiza bamushyigikire ibi kandi byaje kwemezwa yuko urukundo rwabo rushobora kuba ruzwi mu gihe abitwa barumuna cyangwa se basaza baruzindana babyemeje uwitwa Kenny Ruzindana muri post yigeze gukora mu gihe element yagize mu gihe element yari afite isabukuru cyangwa se mu gihe uriya Ruzindana afite isabukuru baje gupostinga indi ndirimbo yitwa Kashe ibyakashi taza guhita mbigarukaho mu kanya gatoya ariko uwitwa Kenny Ruzindana yaje gupostinga yishimira indirimbo element yasohoye ayitura uwitwa Kelly Ruzindana muri umuntu abanuza wa Kelly Ruzindana nawe witwa Kesi Ruzindana nawe yaje kugaragaza yuko hari akantu kitwa ngo ni ikibatsi cy'urukundo hagati y'uwitwa element ndetse na Ruzindana ho byagaragaye ku munsi w'isabukuru ye abantu benshi bari bajije ngo ese iriya ndirimbo yitwa Kashe ese koko yaragenewe uriya mukobwa Ruzindana yego koko nibyo iriya ndirimbo uriya muhungu yayihimbiye uriya mukobwa ugendeye kuki ngendeye kukuba irandirimbo mu gihe yisohoraga Ruzindana yaragize anniversaire uwo munsi yasohotse nibwo kuko irandirimbo yasohotse tariki 24 ndaza gusaba kugira ngo nabyo uze kuza kubyerekana irandirimbo reka nkwereke igihe yasohokeye kanze nkwereke kugira ngo twakubeshye abanyarwanda
irandirimbo yasohotse yasohotse tariki 28 July umwaka wa 2022 2022 kandi twamaze kubona ko uriya mukobwa kuri uyu munsi ufite imyaka 21 avuga ku itariki 23 zuko akangahe Zuko akarindwe Zuko akarindwe indirimbo none yasohotse buke bwaho ubwo ni muri iryo joro ya anniversaire mu gitondo indirimbo yasi sohoka igwe yasi sohoka urumva ibi bikwemezwa cyangwa se bigashimangirwa nuko uwitwa Ruzindana cyangwa se uwitwa musaza ni musaza wa nusa wa ke Ruzindana witwa Kenny Ruzindana yahise ashyira post azavuga ngo my brother ngo element ngo finally ashyiraho aka emoji karira ashyiraho umuriro ashyiraho n'umutima urumva no ndi kubyumva uri kubyumva ndimo ndagenda mbisobanukirwa bivuga ngo irandirimbo yasohotse aje kuyitura uriya mukobwa yumvikanye ku munsi wa anniversaire kandi nabwo yasohotse yasohotse ubwo no wangore anniversaire yabaye nijoro mu gitondo indirimbo niyo babyutse baseleburira bahise bayiseleburira ni nka gift yamuhaye indirimbo mu bandi makuru mfite kandi yizewe avuga yuko mu bakobwa bari kujya muri irandirimbo yari Ruzindana ariko babonye yuko bashobora kuba bayishyiramo Ruzindana bigateza ikibazo muri show busy bibanwa mu ko Ruzindana ashaka undi mushuti we akari we waktinze muri ya ndirimbo akaza agafata ya role yaragiye gukira yego ahoro niyo wano ari mutuntu tutubazi twurukundo twa hagati ya element nandi na Ruzindana uyu munsi bikiri ikibazo icyo kuba element uwakwibaza ngo akundana n'uriya mukobwa kubera ko niba abantu bariganye ubwo nuwa ngo guturuka icyo gihe cyose bigana twa tuntu tw'utugeste turimo turagenda tuzamuka kugeza n'uyu munsi ikigaragara ni uko bano bombi nubwo umwe atajya bishyira ku mugaragaro cyangwa ngo bitangaze nuko aba bombi hafitemo akantu k'urukundo ariko ubwa bataratangaza ngo bashyire hanze ariko twibaza neza yuko ibyo bakora turabibona Yesu ubwo niba umuntu asohora indirimbo ibaza umuntu guhimba mu ndirimbo akayigusohora kuri anniversaire yawe ibaze aba bombi niba ari abantu ujye ubona budakunda ntabwo wababona bari kumwe ariko posti zabo zirabigaragaza buri wese buri umwe abashyigikiye undi mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu bindi bintu kano kanya rero byagiye bicanga abantu ni kuba uyu element yamaze gusiba posti z'ingemamya rezo ntabwo yazisibye ahubwo yakoze icyo bita ngo ni archive arazihisha kugira ngo biteze icyo nakwita ngo ni dega yo kuba batagomba kuvuga ibye na FIFA yamaze kuvamo barebera mu makosa cyangwa se bavuge n'ibyiza yakoreye mu bwana muntu utagira ibyiza cyangwa se bibi ahubwo biza bisisibekanwa nuko ngo ari mu rukundo n'uwo mukobwa kugira ngo ibyo kwa ko Kigayeri bigira ute ibyo kwa Gayeri babishyire ku ruhande ntibivugweho yego ahubwo bagaruke ku rukundo kwa ko urumva ko yese akora saga eshatu zo kuba atakiri kuri atakibone muri 155 AM oya yese akora saga yo kuba ngo huye hagati na Ruzindana ngo posi yose bazisibye aka kanya iya account ya Ruzindana nanubwiriho we yamaze guhidinga konti ubwo urumva ko baracyarimo gushaka utuntu tw'utundi tumenyetso kugira ngo inkuru ikomeze ifate iminsi no bibagize abanyarwanda cya kintu cyo muri 155 yego aka kanya uwitwa element ibyo twavuze ko ibiko byagenziwe uyu munsi witwa Ruzindana we nuko account ye ejo yari iriho ariko uyu munsi nayiriho bivuga ngo rero ni aga script kapanzwe kari kugenda bagakorera developa urumva bivuga ngo dusho tuzongera tumva ndi makuru ejo bazazana kandi ejo tuzanye twumva ndi makuru aba bombi rero nabivuze neza kwa ko mbivuga neza mu kanya ati baraziranye kandi umupango kugira ngo bamenye kugira ngo babishyire ku karubanda ndishaka kuba igihe cyabo kitaragera ariko aba bombi barimo gukora barabizi kandi baraziranye oya na juste bari gukora kandi natwe nk'abanyarwanda ntabwo tuyifuriza kugira ngo haze mu rwango giti cyabo ubwo turifuza kugira ngo ubwo urukundo rwabo ubwo rurambe
ariko batumara amatsiko tumenye ngo ese koko ibyo babavugaho nibyo na geste bari gukora nizo ibyo tubona niba wenda biri kuri 45 kwijana ese andi akandi akandi 50 nakangaye na 5 kwijana gasigaye mwaka tubwiye mwafura badukonfirime tuvuye mu rugo kumwe tujye muri zagara zagara eh badukonfirime kuko geste zirabigaragaza uwitwa Kerezindana nawe uyu munsi awije imyaka yemewe yo kuba yagira ute yaro 21 ariko ni imyaka yo ni yo kurongwa n'umuntu n'umuntu wo kwifatira icyemezo yego mwatse gukomeza kutujijisha cyangwa se dukomeza dushakisha makuru yimbitse muri kutubara kugira ngo twokomeza kumenya makuru yuko elementi yigeze kugirana gatotse na Bruce Melody akambukana kizi akajya gukora ibihangano muri Kenya n'abantu uzana na ba Bahati na ba n'uriya mutipe w'imbaga muri South Soul tukirengeza yuko yazamuye abitwa ba Juno Kizigenza na ba Ariel Ways bajya muri zanuza muri za Kenya bari kumwe n'umuproducer umwe kizi ibyo byose barimo barashaka kwicisha ku ruhande ngo two kubivuga tuzagaruke ku nkuru zanyu tudafitiye nuza facts zose ubwo turimo kwanariza turi guhuza ibintu ubwo inyungu nizihe kuba bashaka ko tuvuga kuri icyo kintu bagashaka gushyira ku ruhande ikintu cya 155 AM niba twaramaze kubona yuko uwitwa element n'ubundi yikundira igitsina gore kwako ibintu nabyo byemejwe n'uriya mukobwa witwa ngo niba ari Dalina Fake avuga ati mu bantu neskorutse ba mbere haje element niwe yari element niwe wanyweje amafaranga menshi nubwo nyuma yaje kumvumbura amaze kubona na Dalina akamubwira ko atari we ahubwo ari undi muntu wamwitiriye atagahita namboroka agahita agera gute agahita mubroka ariko ibiceri yari yarabiriye nuza Fake Dalina sinzi niba yaba reka nze ndebe Hello. Umeze ute? Hello. Umeze ute? Yeze neza byagenze gute bya bindi? Byabindi n'ubundi turacyabirimo. Numvaga warabiretse kubera naguhamagaraga ntufate foni. Oya turaza kubisubukura ahubwo. Nari ndi mu kiganiro. Nashaka kukubaza. Niba warabashije guteranya amafaranga element yakohereje muri cya gihe agera nko murangahe kuko yamaga amafaranga nyine buri 14 nyine buri kwezi karumva buriya ni nk'amafaranga agera nko mu 50 na bingahe gutyo ayo mafaranga se yabaga ari yo kugura amayinite yabaga ari ayiki yabaga ari ay'amayinite yaba nyine yamaga amafaranga nyine kuri mobile money ngo ni amayinite ariko tugiye kuri koze urumva wa mufodesha we ni menshi cyane agira ngo murangahe koze we aha ni menshi byahatari kuko nigize no kugura smartphone barayintwara agira ngo 1,200 kuko maragira ni nk'ijana na 70 gutyo bivuga ngo mu bahungu bose niwe muntu waguhaye amafaranga menshi koze ego ku muntu watumye incuruza n'inkoko wagize ute yatumye incuruza n'inkoko nese na nubwo cyabikomeje cyangwa wese ubihagarika ibiki gucuruza inkoko nahise mbihagarika umunsi nikodeshereza nyamuneka ayo mafaranga ntuzayapfusha uzazakugirira akamaro Nanze kugema na Dalina ariko twumve kare. Yego. Nako nashaka kukubaza mu kandi nyanze kuguhamagara tuganire. Sawa sawa. Yego ni yanjye. Okay nari bwo ndategereje nari. Sawa. Urumva? Uyu ni umwe bita ngo ni Miss Dalina Fake. Dalina wa Fake. We avuze ati ngiye mu bantu ushobora kuba nareye amafaranga menshi harimo umuntu witwa Koze uyu munsi ari gukorera muri country ari muri country kandi nawe gukanya igihembo ngo cya best ngo producer ngo East Africa Kenya nyumvira abantu dufite uwitwa ngo element we ati ngereranyije ati agira mu 40 atariko
yari kuma narenza yo ubwo nuko yaje kumvumbura nyuma yaje kumvumbura akiri kare ahita namboroka eh ubwo urumva ko ino nibi nibintu bigoye niyo mpamvu arije tuvuga ibintu gutya mwose nk'uyu muhamagaye kugira ngo basi nyumvise abanyarwanda kugira ngo batazumva ko ngiye mbabeshya eh ese ubwo niba umuhungu kano kanya iterambere rye rishingiye ko agomba gukora umuziki ugasanga ari no mu bakobwa buraka ari mu bintu byagiye bidindiza aba producer benshi mu Rwanda abo sibye n'aba producer n'abahanzi n'abahanzi eh abenshi ni ikintu cyitwa inkumi eh ni ikintu cyitwa itabi eh ni ikintu cyitwa inzoga inzoga eh ariko cyane cyane ikintu cyitwa inzoga n'abakobwa oya inzoga n'abakobwa ntago wabasha no kujya mu kazi rega biragoye kuko mu gihe cyo gukora ku kazi n'ubundi ubura urwana na hango vuri muri hango va ureya kutora kabaraga eh ugasanga akazi karapfuye gutyo wa mwanya wa mukobwa urimo kumukonvinka kuko uyu mukobwa ari kigano yigeze gukora nzamubazanira dufitanye gando y'ikigano tugomba gukorana wajya gavuga ati yari giye twambaraga nyine rutafi nk'isaha ati ndi kuvugana na element isaha yose ibaze isaha ku producer isaha kundirimbo ubukoze ikintu kinini cyane ati bikaba ngombwa uko kugira ngo naza kwivamo ni kiganiro yakoze ati nkamubwira uburyo ndango ngiye kuri zuri ni wa yavanga kwa ko ariho ngo dena wundi ajya kwisukishiriza cyanse gukoresha umusatsi ati amubwira ko mfite gahunda nyinshi giye kuri zuri ngo turaza kongera kuvugana atakarivuga kupa ati bivuga yuko yashobora kuba yanatwara mana masabiri tuganira ariko njye nkaza kubona ko ashaka kuza kwivamo cyangwa se byanyinda gute ati yaranandirimbiraga yamucishizaga amakakana kariri yaramuririmbiraga ibyo ni ibintu uyu mukobwa byose avuga urumva ibaze rero umuntu ufata umwanya kandi se waririmba umunota umwe se oya kuririmba ntago waririmba umunota umwe ese na iyo ntago yabara kandi ufite indirimbo zitandukanye reka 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 urumva niyo mpamvu rero aba producer nshuti zacu bantu dukunda n'akazi mukora kabavuga ko toroshye nyamuneka mugire igihe cya enjoy niba ufata amezi atanu uri mu gikoni niko tubyita ukora umuziki nibura ufata andi mezi nibura wenda nk'abiri cyangwa atatu kuko zireza ko nabo producer wamara igihe kingana gutyo ari muri enjoy wewe ndufate ukundi kwezi kumwe ndako kuri relaxinga mu mutwe niba ari kujya kuzazimba rugende ugeyo uruhuke wonye ufate wenda nk'andi mezi atanu azaba baye amezi 11 usiga wenda ugirukamo nk'amezi nk'abiri ufata andi mezi andi uri mu kazi uzajya uriye muri koro mu bakobwa ejo uri mu kabari hehe muzahe muri twatubari twa Kicukiro ejo bageze nuza Nigeria hehe mu biki ejo tukubona mu kabari n'abakobwa muri Uganda uzakora ryari ya dubone twanasubikira nasoza twanasoreza hano igihari cyo element reka gukomeza kuduhisha amakuru yawe nande naga ari kuyahisha ahubwo arimo aracisha ku ruhande kugira ngo tube concentra kuri ibyo urushaho kugira ngo twereke aho kugira ngo tube concentra y'ibikorwa uzimo gukora kandi wagize ute wahombeje witwa ngo ni coach Gayeri turabigarukaho mu minsi iri imbere urumva mu ndirimbo 30 ugomba gukora zo mu mwaka wose ugakuramo indirimbo 11 izi ni 10 ngahe ziri hehe izindi ziri kandi ngo contract ko yarangiye nabaraza witwa ngo ni kizi nubwo yari umwasista wawe ibyo abashije gukora byo bigaragaza yuko ahawe andi masezerano wenda yabigeraho yavugurura akashyiramo akabaraga hehe kandi uwitwa Kizi yakoze comeback nziza yabadani nanone yakoze comeback nziza uyu munsi ni umuntu ushaka kuba wanabishimirwa kwa kwabihaye umwe n'igihembo suzi ko yatwaye uruzi cyagiye mu cyo kumira uruzi se na yaragitwaye cyo mwisango niwe wagitwaye ni ibikorwa mu gihe none twa dutangiye kujya tubavuga ngo ngwese ngo element ngo igikombe ngo bagitanze asinzire ngo kuntu kwe cyangwa taje kugifata ubwo nyine ahantu yari ari twahumvisha zadubwo rero ko dushimira abantu badukurikiye ubwo mbararikira kugira ngo bazakurikira indi nkuru ubwo negereje kubona kandi kantu gatoya kaga feedback akanyu nyamuneka muramutse hari igitekerezo cyangwa se inyunganizi waduha wenda kuri amakuru cyangwa se ku byo tuba twakizeho hariho nimero muri discussion yacu ushobora kuba watwandikira cyangwa se waduhamagara ufite inkuru ijyanye na showbiz cyangwa se ibindi bintu nyine biri interested ku Banyarwanda nyamuneka rimwe ugatinye kuduhamagara cyangwa se kutwandikira
ibiganiro byo nakagarukanitwa muhire Jason n'indi kumwe na Jado murakoze cyane ciao.